Haha, yewe mukunzi wanjye, wagiye hehe? Ko nagushatse ngo ngukize ndakubura, wagiye? Dore uri bwiza, mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Dore uri mwiza, dore uri mwiza, mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Nyine ninjye wabibwiraga. Ii, Nyarudindi. Njya kuyisohora nyine. Nyarudindi. Nyiririmba izaba mu Cyongereza. Nyarudindi, ko nteye ubwoba. Bazayicisha mu byuma izere mu Cyongereza. None se uzaririmba Ikinyarwanda, bayeditinga iba Icyongereza? Izi mu Cyongereza. Reka ngaruke nshimira buri muntu wese wakanze subscribe kuri iyi channel yacu, nshimire na buri muntu wese ukomeje kudukurikirana umunsi ku munsi, uko bwije n'uko bukeye. Nshimire nawe wakoze share kuri ino video yacu y'ubushize. Uyu munsi tugarukanye na Nyarudindiri, twamuhuje na wa mukobwa mumenyereye, noneho hagiye gushya. Nyarudindi, wiriwe neza? Yego. Hi. Ahayi. Ngo iki? Hayi, amuze ngo anyandike ngo hayi. Telefone yanjye batarayibarika. Ngo yanditse? Ngeze kunyandikira hayi. Ariko se ubundi abazungu muganira mu ruhe rurimi? I love you so much. Abambwira ngo arankunda cyane. Ehe. Ukamusubiza. Hanyuma ubuse ubwo uririrwa wivugara, abantu ntibakuzi? Utanze se ninde yawe? Reka nashatse kurondogora. Aya, ariko ongera biyibutse, hari ababa barakwibagiwe. Njyewe nyine. Amazina yanjye bwite yo Ariko banza uvuga ngo ijwi Oya. rizamuke neza. Amazina yanjye ni Dusengimana David. Uretse gato, uwo mukobwa wamubwiriye Icyongereza akakimenya? Nabimubwiye, ajya se mbisubiremo, ntabwo yumvishe. Akimenye cyangwa abireke. Ngaho bibwire, twikomereze ikiganiro. Njye nitwa Dusengimana za Batista. Nyarudindiri. Kuri YouTube yanjye bandika Nyarudindiri Official, musaza wa Roza Muhando. Uhita ubibona, na nomero zanjye ziba ziriho. N'indi channel ya kabiri wandika Bene Data by Nyarudindiri, ariyo ndirimbo nazamukiyeho bwa mbere, naho hariho nomero zanjye. Iyi sinikwirirwa nzivuga kandi baba bazibona. Ntago ari ngombwa, baranakuzirega wowe. Ndazwi isi yose. Hereza n'uwo mukobwa mikoro nawe atwibwire. Hello, hello. Mwiriwe neza, umukobwa? Nitwa Yvonne. Nkaba ndi umukunzi wa Nyarudindiri. Uri umukunzi wa Nyarudindiri? Uri umukunzi we, uri umufana we? Ndi umufana we. Nyarudindi, mumpere mikoro Nyarudindi, ngiye mwibarize gute udukorera surprise nk'iyi ngiyi. Sari mu biki noneho? Gute udukorera surprise nk'iyi ngiyi? Surprise. Surprise. Ni surprise. Nyine gute udukorera surprise nk'iyi, ukatuzanira umukunzi wawe utabiduteguje? Ndaka nimwe mwamuzanye. None se kandi atubwiye ngo ni umukunzi wawe? Uyu mukunzi wanjye ni umufana wanjye, ariko ntabwo ari umukunzi wanjye, mujye mubitandukanye. Nyarudindiri, jya utubwiza ukuri. Oya, tunabimenye njye byiza. mvugisha ukuri. Tunavuge ngo Nyarudindiri agiye kuzana umugore, tunamutwerere n'iki? Oya, wapi. Ko bikurakaje? Imana yambwiye ko izampa fiyanse w'umuzungu. Uwo nguwo? Izamuma. W'umuzungu? Nzategereza nka Aburahamu. Nawe yahawe isezerano ashaje. Asi ubu uracyari umusore, urategereje koko ko uzabona Cyane fiyanse rwose. w'umuzungu? Cyane, niyo mpamvu abakobwa bari kunyurika inyuma, ariko basubize amerwe mu isaho. Ariko Nyarudindi, nungutse inama. Subize amerwe mu Imana ijya kubikubwira yabinyujije kuri nde? Yarabinyibwiriye rega, nanjye ndi umuhanuzi. Yabikwibwiriye wowe? Cyane rwose, nyuma y'aha n'abahanuzi nabo Cyangwa iryo jwi banyuramo. wumvise ryari nk'iry'umuntu ari kwiganirira, ugira ngo ni Imana ibivuze? Oya, izabikora, ibikore kwiyubahisha, inyuranye ubwenge bw'abantu. None se umuzungu Itabikora nanjye nzaguma uko. Hari ikindi, hari icyo mbaye? Umuzungu muzahuza gute? Cya mbere Ntiwumva ururimi. nshaka ni ukwicara mu nzu yanjye yavuganye nanjye igihe kirekire. Ibindi byose bizikora. None se Nyarudindi, uwo muzungu muzabana gute? Ntiwumva ururimi rwe. Icya kabiri. Si good morning, mwaramutse. Ndumva ibyo byo ubizi. Hanyuma I se love you so much. Inde se? Ndagukunda cyane. Ariko ntabwo ari wowe utagenda wishimye, wicinye icyara ngo buriya ngo ni njye wavuze ngo arankunda cyane. Oya. Nese wowe ntabwo wamukunda? Mm? Ntabwo Nta nkunda wamukunda? urukundo rwa kivandimwe. Nyarudindi, ko mbona uri Kivandimwe. kugenda usaza? Saza njya he? Saza njye undeke rero, nari kuba agasore keza gasobanutse. Reba ukuntu uyu nguyu arikunda nk'inyana yavutse aka kanya. Ndi kuba agasore gasobanutse, keza, imana kugira agatoto. Mbese imyaka ye kugenda bayimanura, mfite imyaka 43. Ariko abakobwa bari kugenda bayimanura. Erega uri agasore keza mama we, gasobanutse, ufite imyaka 20, 21 rwose, turagukunda. Ariko njyewe nkeneye umugabo, ni wowe nshaka. Ahubwo tereka reka. Kare kose sinari mare. Nari mare kare kose. Nyarudindi, vuba ngaha rero hari ibintu nigeze kubona bapositinze ngo Nyarudindiri ntagisenga, ngo yaraguye. Oya, njyewe Ibintu nk'ibyo. Ngenda senga Yavuye rwose. muri ADEPR. Na ADEPR ntabwo ari agakiza kare. Oya. Ese ADEPR ni Imana ikagushiramo, wowe ukagendana na ka gakiza uko Imana kaguhaye. Ibihe ntibiguhindure, ahubwo wewe akaba ari we ubihindura. None se ADEPR wayiburanye iki ku buryo Imana wayivuye? yinkuyemo 2006. Ubu se nibwo wavuga ngo subira mu ADEPR? Wapi. Wayigiyemo ryari? Iki? ADEPR wayigiyemo ryari? Akanamenya ubwenge barinze bananga ibitambi ikuzimu mu miryango, nikanga ndi muri ADEPR. Nyivamo 2006. Bagutanzeho ibitambi ikuzimu bande? Aba muri ADEPR se? Mu miryango. Imiryango nawe mwarasenganaga muri ADEPR? Oya. Eh. Sogokuru na kaka babyara papa barabarangiye. Barabarangiye. Kereka mama na bashiki banjye bari muri Nyarudindi. ADEPR. Urakoze, mvumbuye ikintu cyatumye urinze usaza, ugeze mu myaka mirongo Saza? itanu nta mugore, nako Wasaza ariko ni ariko Imana yankuyeyo Nyine rero. bagutambye ikuzimu, niyo mpamvu Ngo nta nzapfa mugore ntacyo ufite. nigezezeho, uzapfa utazanye umugore, ukazarenda. Ari hehe? Ibyo bavuze si byabayeho? Oya. Ari hehe umugore? Igihe ntikiragera. Hereza uwo mukobwa mikoro nawe mubaze. Igihe ntikiragera rata. Ivona, umeze ute? Meze neza. Ibintu Nyarudindiri avugiye aha hantu nk'umukunzi we ntabwo byaguteye agahinda? Byambabaje cyane rwose. Reba ku ntangana, ngategereje ngo umuzungu, uwo muzungu azamara imyaka ingahe muri Amerika? Ko nanjye nshaka umuzungu se, yaretse tukifatanya, ko numva nanjye rwose ibintu byo gutegereza Nawe ko uzaguha byananiye. fiancé w'umuzungu, nanjye nzamuha fiancé w'umuzungu. Oya rwose, dore turakuze. Mwese ko mukuze, mwakwisunganye. Twakwisuganye. Ni wowe ukuze, njye ntabwo nkuze ndi. Amafaranga ndayafite. Wamaze. Inzu ndayifite. Wamaze, naba mbaye umwinjira wawe. Oya. Nase ubaye umwinjira we ariko kubaka urugo, hari ikibazo? Nta kibazo. Nta Inzu ndayifite, nta mugabo amafaranga. Sa nk'umwegereza mikoro nawe mwumve neza. Uzajya mu ijuru. Ngo iki? Nta mugabo w'inganzwa uzajya mu ijuru. Ntabwo uzaba ubaye inganzwa. Tubyare umwana, chéri, yewe umwana yarwaye we. Muhe kujye tujyane kwa muganga, ugende wese amaboko gusa, umugabo ari buhetse umwana. Hoya, uzajya untwaza, ntabwo nzagenda nesa amaboko. Ariko Nyarudindi, Nibyo ibyo biri bintu muri uvuze iki byo wa mugani nibyo, reka. Reka, reka, reka. Ivo. Arakutegeka Imana. Ngo Nyarudindi reka Imana irambwira ati: "Mwana wanjye, ndaze manze nguhe ibyawe navuganye nawe, bigusohoreze, manze nkoze amarira warize." Buriya abanyamakuru barankomerekeje, nibo batumye bamenera amavuta. None se Ariko njyewe ntarimo. simfite impano yo gusengera umuntu ufite ikibazo kigakemuka? Yego se. Simfite umuntu, simfite impano yo gusengera umurwayi n'abademoni bamurimo akamuvamo? Turava aha ngaha uwo mukobwa Kubera umusengera. nyiri hariya hantu mu kinani, mu gikave, n'ubu ngubu iyo imvura yaguye mwambara neza. Mwambara neza, ngera ku muhanda niyanduje neza neza. Kubera icyo tutareka kuvuga ko ndi mu kinani. Hanyuma rero Nyarudindi, umbwiye impano ufite, turava aho ngaho uwo mukobwa umusengeye abonye umugabo amutahane. Uransengera pe. Kandi uva usengera umuntu ikintu kigahita kiba. Imana urayifite. Yego, ariko abanyamakuru bameneye amavuta, mba ndi kurira ati: "Imana wankuye aha hantu." Oya. Cyaza mu nzu yanjye. Oya, ugomba gusubira mu None se gakiza. kuba Imana itaragushyira mu nzu nicyo cyatuma udasengera umuntu? Ubwo rero izo mbaraga ntazo ufite. Oya. Nimba ufite iyo mpano se? Abantu bagera bakagukamura rega, wakumva ukuntu nyine bakuriye inzu, bakujya amafaranga agera muri miliyari n'andi arenga gusa, kubera iki noneho uta Oya, ko none se Imana ntiyakubuje noneho gusubira kwa Umva, Irene? Yesu yaravuze ati: "Ubabaye nasenge." Ko birakariyemo. Noneho unezerewe naririmbe. Ndababaye rero, ndimo gusenga. Nimba Ntabwo ibi mvuga ngo gutwika, njye ntabwo mba ntwika, njye mvugisha ukuri njyewe. Ariko jya ubaha ukuri. Cyane, ntabwo mba ntwika rwose, kuko nabivuze se Imana yaca inabara. Nyarudindi, Inyura ngiye mu kugira ngo mbone imbaraga zikomeza ikiganiro, banza undirimbire, nako uririmbira abafana bawe. Manza kuririmbire. Kuririmba si impano yanjye pe. Yewe mukunzi we, ariko si wowe. Turi kumwe, ni njye turi kumwe. Indirimbo nzaririmbira fiancé. Oya Ivona, ceceka, ntabwo ari we wagiye kuririmba. Wanjye wagiye hehe ko nagushatse ngo nkukize ndakubura, werekeye he? Yewe mukunzi wanjye, wagiye hehe ko nagushatse ngo ngukize ndakubura, wagiye? Dore uri bwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Dore uri mwiza, dore uri mwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Uriya ninduje azamuka ava mu butayu, arayegamiranye we n'umukunzi we. Uriya ninduje azamuka ava mu butayu, arayegamiranye we n'umukunzi we. Uri mwiza we, dore uri mwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Dore uri mwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Yesu araguhamagara ngo ni umukunzi we, arakugirira neza, icyo ushaka cyose arakiguha. Yesu araguhamagara ngo ngwino umukunzi we, arakugirira neza, cyose arakiguha. Dore uri mwiza, dore uri mwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Dore uri mwiza, dore uri mwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Dore uri mwiza, dore uri mwiza mukunzi wanjye, ukuri kuranezeza. Dore uri mwiza we. Nyarudindi, Nyarudindi. Mukunzi Nyarudindi. wanjye, ukuri Nyarudindi. kuranezeza. Nyarudindi. Maye nka rero Nyarudindi, uyu mukunzi se noneho ko umudabagije birenze. Nyarudindi, tugeze ku mwanya wo gusoza ikiganiro, gusa uranyemeje. Ariko rero iyi ndirimbo niyo nzaririmba fiancé. Ikintu rero ikintu gihari, iyi ndirimbo ko numvisha ari Ikinyarwanda, kandi ngewe nicyo niyumvira, ubwo nyine ninjye wabibwiraga. Ii, Nyarudindi. Ninjya kuyisohora nyine Nyarudindi. nyiririmba izaba mu Cyongereza. Nyaradini, ko nteye ubwoba. Bazayicisha mu byuma izere mu Cyongereza. None se uzaririmba Ikinyarwanda, bayeditinga iby'Icyongereza? Izi mu Cyongereza, ibyo bibaho rwose, biterwa n'ururimi ushaka. Ayiwe Nyarudindi, uranyishe pe. Habwo Nyarudindi, reka mpamagare abantu bo mu mujyi tuziranye banshakira impeta n'indabyo, baza ntuhite utera ivi nonaha. Wapi. Kuko iyi ndirimbo ntabwo wayipfusha ubusa. Wapi. Wambabariye koko. Wapi. Okay, ngareka basi muhe umwanya uwo mukobwa akwibwirira ikimuri ku mutima bitewe n'ibintu usigaye ukoze. Nawe njye nashoje. Oya. Nibwo. Kandi umuririmbiye agafatwa. Nibwo nyine afatwa se ajya hehe? Yafatwa ajya hehe? Uzafatwa ko Imana ikumutegura. No, Nyarudindi, nabonaga amaso wari uri kumureba uri kuririmba. Ingo nyine mba nitoza nyine uko nzaririmba fiancé wanjye nyine. Tuvuge gakeya kugira ngo hatagira undi mukobwa ukumva ku ruhande akaza. Hatagira undi mukobwa ukumva ku ruhande akaza, nabonye abakobwa. Akaza ajya hehe se? Nabonye ahantu wicaye abakobwa bahashaka cyane. Hanyuma Akaza se ajya Nyarudindi, hehe? Abanshaka bari benshi. N'uwo kwica uruhande nawe ngo aranshaka ngo yankunze, ngaho murwane rero. Nandemera ko mwankunze. Ngira ibintu najyane. Yego rata, mwagira uruhare undi rero. None se Nyarudindi, ko nabonaga waririmbaga ushaka kumukubita umutwe, ni rwo rukundo? Ntabwo wamenya ibyanjye. Buriya nari nagiye mu mwuka. Yego ko. Ndashaka kumubwira ko atari we chéri wanjye rero noneho. Kandi umajije kumuririmbira ngo niwe mukunzi mwiza. Oya. Indirimbo Imana yayimaye kera, nyivanye muri Bibiliya, aho bite muri ya ndirimbo ya Salomo aririmbira ba bagore be. Niho nayisomye. Hanyuma reka tugere ku musozo w'ikiganiro, Nyarudindi. Ndabizi neza ninongera kuguhamagara uzagaruka. Gira abantu nka batatu bonyine ushimira bagiye bagufasha muri entertainment kugira ngo ube umusitari, kugira ngo uzamuke aka kanya izina Nyarudindiri. Papa Buringo. Musafiri, ndamukuvugiye. Papa Buringo niwe wamfashe bwa mbere na mbere namuzi. Hakurikiraho n'abandi. None irasanga namwe atinze kugucisha ku banyamakuru, nubwo bazakujya, ariko ati: "Mwana wanjye, ni izo nzira nzaba nzo kugutabariraho." Ibyo by'Imana yari ibizi. Ndashimira na Televiziyo Rwanda yaranumiye njyayo live. Nanjye ndikanga. Umutima. Ndabashimira cyane abanyamakuru ba Televiziyo Rwanda, Nita Pendo na Nuza na DJ Soso. Ninde? DJ Soso, DJ Bisoso. Yego rata. Iki gihe hari ku wa mbere saa 9 z'amanywa, njyayo live rwose. Live. Baranyakira. Ndabashimira cyane rwose. Niba mamaga nzongera njyeyo kuri Televiziyo Rwanda. Iyi Imana ibaha umugisha cyane rwose, n'abandi ndabashimira. Njyewe se kutanshimiye, Nyarudindi? N'umuntu wo hanze ugenda umfasha simuvuze, nawe nabibona azahita amenya ko ari we, uretse ko telefone nyine twahuriragaho nyine bayinyibye, ariko Imana igomba kumpa indi inyuze mu bantu. Oya, uwo Imana mukobwa ibaha agomba umugisha cyane. kukugurira telefone. Oya, aba nabo kuzanye bagutekaho imitwe. Oya, njye nta by'imitwe, mfite gahunda. Wowe barakugurira phone mu bane. Oya. Ndabayobewe, ndabazirega. Njye ntabwo meze nk'abuzi. Nahaha, buriya narangize kukumenya wese, ntega ndi umuhanuzi. Gute se? Ushaka kukumenya se? Wapi. Nshaka kumenya ukuri. Ariko Nyarudindi, gira nk'akajambo k'urukundo umubwira. Oya. Ntabwo udatuma umutima we wagenda Oya, ndacyari ku isoko. Waretse akagukura ku isoko se? Oya, ntabwo ari uzankura ku isoko. Ivo, wagize akantu ukorera Nyarudindi ukamwereka ko umukunda koko. Wapi. Ivo, Ndabona kamukorere. Nyarudindira ari sérieux, ntagiye kunyikubitira. Basi mubwira ijambo. Nyarudindira, ndagukunda. Bambwiye mu Cyongereza se ntukize? Nyarudindi ntabwo agikunda Ikinyarwanda, mubwire mu Cyongereza. Icyongereza cyarantwaye, Ikinyarwanda kikuguru. I love you, chérie. Rero mvuye manje. Smash. Nyarudindi, Nyarudindi. Yabwiye shomance. Thank you. Nyarudindi. Good morning. Mbabarira dusoze How are ikiganiro. you? Afite Mbabarira na dusoze ikiganiro, Nyarudindi. Birimo biraza, birimo biraza. Okay. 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 Okay, ariko si wowe, okay. Iyi. Bizagenda biza. Nyarudindi. Gahoro gahoro. Reka nshimire buri muntu wese wari udukurikiye, mwibutsa gukora subscribe wowe utarakora Upende sana. subscribe, mwibutsa nawe utateye comment, tera comment kugira ngo tumenye ese ikiganiro tuguhaye wacyakiriye gute, kandi ukore na share. Uyu nguyu yari Nyarudindiri, ndi kumwe na Yvonne, ni umukobwa uri kuzamuka mu ruhando nyarwanda rwa filime muri iyi minsi. Mumukurikirane. Sinzi wenda nawe nimba hari imbuga akoresha yababwira. Yvonne? Hello. Umuntu agukeneye ibihangano byawe yabisanga hehe? Yansanga kuri YouTube. Nkorera kuri Yubawe TV. Yego. Yego, ndi umukinnyi wa filime nyarwanda. Yego, hanyuma reka tubabwire ngo bye, tuzagaruka. Nyarudindiri. Bye bye, ciao ciao. Ciao, Turaba ciao, ciao. turabakunda. Basezere mu Njye na Cyongereza, Nyarudindi. Basezere mu Cyongereza. Bye bye. Nyarudindi, ugiye kumbwirira bano bantu ngo mukore subscribe kuri Yubahwe TV. Bakore subscribe Yubahwe TV. Enyi. Subscribe kuri Yubahwe TV. Bakanda. Subscribe. Yubawe TV. Yubahwe TV. Bakora share. Na share na like, bajya bavuga like. Bakande. Bandike ni Yubahwe TV. Bakande iki? Subscribe. Muri kunseka se? Mwabisubiyemo mwebwe, mwaretse nk'abigisha, abigisha Icyongereza ye. Yego. Ni subscribe, ubundi niko bavuga. Ngaho bisubiremo. Bizagenda biza. Bisubiremo. Bisubiremo, mwigisha Icyongereza. Subscribe. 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 Icyongereza kiri kuntwara Mana yanjye. Bagira ati. Subscribe. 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 No. Vuga. Nyarugi- Vuga subscribe. Nyarudindi, reka dusoze ikiganiro, hanyuma ariko ushishikariza abantu bakore subscribe kuri channel yawe. Wandika kuri YouTube, wandika Nyarudindiri Official, musaza wa Roza Muhando. Yego. Ayo magambo yose urayandika ukayasoza, ntabwo wandika Nyarudindi, kuko wanditse Nyarudindi haza amazina menshi. Si ngewe, wandika Nyarudindiri Official, musaza wa Roza Muhando. Ugahita ukanda. Ukanda ukamasubscribe. Subscribe. Ugahita umbona noneho na share na comment na like. Nanone ukongera channel yanjye ya kabiri, ukandika Bene Data ba Nyarudindiri. Ukayinjiraho. Ukayinjira, ukahita umasubscribe, bagahita bakwereka utuvideo nakoze. Nuko rero ni uko nguko channel zimeze, ariko icya mbere na mbere wandika Nyarudindi Official, musaza wa Roza Muhando, ukahita ubibona. Kongera channel ya kabiri, Bene Data ba Nyarudindiri, gutyo. Ni ibyo ngibyo. Nomero zanjye ziba zihari. Bajye banumira no mu nsengero hose, njye ntabwo nca amafaranga rwose. Hose. Sinzi impamvu batinya kumpamagara, hari abatinya kumpamagara. Oya, bajye Ubura baguhamagara. Nyarudindiri ngo nca, oya. Ntabwo nca amafaranga, Imana yarambuziza, ni ukuri. Nanjye ubu tuvugana ndi bugutegere gusa. Urama nawe kurya umuceri. Oya, ko ubirakariyemo, Nyarudindi, kandi uvuze ko Imana yakubujije kwaka amafaranga? Nzi ko ari mu rusengero nyine. Ibi se ko ari itangazamakuru, mwagenda nyine babaha amaviews mukazahembwa. Nyarudindi. Biratandukanye rega. Ngewe kari uko ndi umukozi w'Imana, ngenda ahembwa. Nabaza buri nsa nabo ni abakozi b'Imana. N'abandi Abo ari abo nabo barakuriye, bavuga ko ari ndabyumva. abakozi b'Imana. Ariko mwebweho nta ribi, mwebwe channel yanyu ni iy'ejo bundi. Ariko ikibabazo, ibaze guha umuntu ibiganiro bugera kane, kabiri, gatatu, gatandatu, 10 kose kuri we gusa, Akakurya. arebwa n'20,000 ku munsi umwe, nta kintu akumarira. Aho niho rero Imana ibashinja. Ako se Nyarudindi, nge buriya ndi kujya gusoza ikiganiro nkahita nibuka utuntu. Hari akantu nibutse, ishuri wigeze gushinga ryigisha kubyina, byagenze bite? Ryigisha kubyina? Si najyaga mbona wigisha abana kubyinara? Oya, twabaga twibyinira nyine duhimbaza Imana, ntabwo ari ishuri. Cyane rwose ntabwo ari ishuri. Njyewe nemeruka kera ndi muri ADEPR, natozaga amakorari. Buriya gutoza amakorari ndabizi. Kuririmba? Buriya natoje amakorari Nyagatare kuri ADEPR, Imana inkuramo 2006, njya kuri Vivante noza korari, mbese nkajya nkubita ingoma, ncuranga n'amagitari. Ngo iki? Uhita uzi Uri uko ndeba Kigali. Imana zose ndazifite. Ego Mana yanjye! Na gitari urayizi? Cyane. Nyarudindi, kuteye ubwoba! Byose ndabizi, ni uko ubona mba niturije. Ubu uri umusore ushima Imana. Cyane rwose, urukundo. Umusore cyangwa umusaza? Umusore. Umusaza si umusaza, abakobwa bamwiruka inyuma. Uri umusore rata ushima Imana. Umusore keza wakunze kari gukundwa n'abakobwa Agasore bacitse keza. amano banshaka. Agasore keza se katazi gutereta kabaho? Naze indirimbo nayo irahagije, buriya yatwawe ni uko natamwemera. Ubu wamuterese yapfuye. Si ukuririmba se, hari ikindi? Nta n'ikindi wamubwira kitari ukuririmba. Agatwagura nyine ni uko kuko na fiancé Imana izama w'umuzungu azaza, nubwo babikerensa, ariko Imana ije kubereka ko ari Imana Noneho ikora wari uri n'Imana. kumwitorezaho, ako Nyarudindi, uri umugome, uri kumwitorezaho Ni kandi nawe cyane ukeneye. rwose ko nzabyinira fiancé yanjye. Ubwo rero urampemba? Ndaguhemba, ni njye se wakuzanye? Wakuzanye ari uguhemba. Sasa Mbona babanzaniye, mba nzi iyo mwaturutse. Nyarudindi, Ubwo rero Nyarudindi. turatahana. Reka rero Turatahana mbere y'uko gukinana. dusoza ikiganiro, uwo mukobwa abanze aguha akabizu yari yansabye Oya. kuguha. Wapi. Ko kugira ngo- Zose ni ibi, ni inzira ijyahe? Uwo mukobwa aragukunda, ni n'umufana wawe. Ngo nyine nakomeza mfane nose amfana mbimusizemo, ni Imana ibimushiramo. Ariko njye Imana yampaye inyenyeri, inyenyeri yanjye. Imana yarambwira ati: "Mwana wanjye, inyenyeri yawe nkomeze kuyatsa, nta munyamakuru uzahamagara, ibo bazajya baguhamagara." Ati niyo mpamvu baba bagushaka wewe. Ati inyenyeri ndayakije, ntabwo izazima, ariko nuva mu masezerano ibyo Nta navuganye mpamvu. na izazima, ariko nubiguma izakomeza yake, ntuzagire umunyamakuru uhamagara. Bazajya Bajye baguhamagara. baguhamagara. Ati mwana wanjye, ugahita umbaza nkabikwemerera nimba urakimuha cyangwa utari bukimwime. Igiki? Ikiganiro. Okay. Buriya sinshobora kugira manager, ntibishoboka, Imana yarabyanze. Imana niyo imanaginga rwose. Si ibyo, nanjye wenda ngiye kujya nkumanaginga. Oya. Ibyo rwose, ibyo byikuremo. Nese Imana niyo yakubwiye ngo ntabwo ishaka ko ushaka manager? Ah, wapi, yarabyanze. Kuvuga izihe mpamvu? Wapi. Nese- Imana yaratsinze, yambwira ati: "Mwana wanjye, barajya kumanaginga ibyo navuganye nawe twari kumwe." None se Ese Nyarudindi, abagiye ngo bakumanaginze bakumariye iki? Nyarudindi. Ntukiri aha ngaha mu kinani. Nyarudindi, Imana ko izajya ikumanaginga ibyo mu ijuru, ibyo mu isi uzajya Nabyo umanagingwa nande? Irabikumanaginga, ikakubwira ati: "Genda gutya." Ubu ngubu iyo ushonje Nimba uragenda ugiye ku muhanda, gucya, gakubwira ati: "Imbere gatoya baraguha akawunga. Gari umutego, ca hano." Ugaca hano. Ni uku nguku ugaca Nyarudindi. hano, wakwanga kugaca ukahura n'ibibazo. Nyarudindiri, reka rero dushimire abakunzi bawe, ndabizi neza ko uzagaruka. Cyane rwose. Ubu se ko hari umuntu umpamagara akambwira ati: "Yewe we Nyarudindi, yewe we, nshaka kugira ngo uze unsure unsengere," Imana ikambwira ati: "Attention mwana wanjye, tuza, Ntujyeyo. ugumaho." Ni ukuvuga ngo wowe ukora iby'Imana igutegetse? Cyane rwose. Kubera ko n'ubundi yakubwiye ngo ntabwo ikeneye ko ushaka manager, urabyanga? Cyane, yarabyanze. Ni ukuvuga ngo Imana ikubujije guhura n'umuntu runaka, ntabwo wajyayo? Ndamanza nkayibaza, ikahita imbwira ikibazo kiri iyo ngiyo, ikahita ibinyereka ati: "Buretse." Nyarudindi, ndumva ibyo Buriya nzatangira gusengera abantu bafite ibibazo n'abarwayi, ariko nicaye mu nzu yanjye muri uyu mujyi wa Kigali. Kandi nzajya muri Amerika mvuga ati: "Nsize inzu yanjye muri uyu mujyi wa Kigali," amaze ndi gushima Imana. Tayari. Nangira kurya umuceri nyine nkahaga. Hanyuma Nyarudindi, reka rero dushimire abantu bari badukurikiye, tubasabe gukora subscribe kuri iyi channel yacu kugira ngo batazajya bacikwa n'ibiganiro byacu uko bwije n'uko bukeye, umunsi ku munsi. Murakoze. Ah, ciao ciao. Ciao ciao.